Ibi byabereye mu kagari ka Karembure mu murenge wa Ganga mu karere ka Kicukiro aho ngo mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere abaturage babyutse nk'uko bisanzwe bagatungurwa n'uko babonye amwe mu mazu agera muri abiri yibasiwe n'ibisambo byaje bikayacukura ubundi bikabacucura muri iri joro rero ryake ku itariki 19 abajura baje n'ukuri bapfumura inzu tubangikanye aho nkorera imirimo y'ubucuruzi ya butike bacumura inzu imwe binjiramo batwara ibikoresho byari birimo bajya no mu ya kabiri naho batwara muri resitora ibindi byari birimo ariko bigaragara nuko ari abajura bafite imbaraga abajura batinyuka kujya mu nzu irimo abantu kuri ya kabiri ho hari harimo abantu ariko basinziriye bagatwara ibikoresho rero ni ikibazo abaturage batakwibashiriza ubwabo twasabaga ko leta yadufasha kugira icyo bakora kuri icyo kibazo cyabajura kuko bateye impungenge uwari wese afite ubwoba bw'ukuntu isaha n'isaha yabona abantu bamugezeho ari mu nzu twebwe twakoze akazi tugeza saa sita n'igice turakinga turaryama saa saba twari tugeze mu buriri tumaze kuryama hari umujama umwe dukorana wavugiye kuri telefone kugeza saa munani n'igice nawe araryama mu gitondo tubyutse saa kumi n'imwe ubwo ngubwo twanure dukura ibintu aho dukorera tubijyana hanze kubikorera amasuku turateka bosi wacu mu gitondo saa kumi n'ebyiri aje agifungura asanga televiziyo nayirimo n'amandazi n'amaji n'inzoga arebye neza abona hari ahantu bapfumuye barinjira biba ibyo bikoresho oya bosi wacu ntabwo yaduketse kuko ahantu turara ni inyuma mu gikoni kandi ubwo ngubwo ibicuruzwa ndetse n'iyo televiziyo yatwawe biba biri muri ahantu dukorera nta kibazo yagize ko twaba ariko twabigambaniye umwe mu baturage wari ufite ivuriro rya gakondo avuga ko yibwe ibikoresho bitandukanye yifashishaga mu buvuzi harimo n'imashini zapimaga abarwayi ibyo avuga ko hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse hakamenyekanya bihishe inyuma y'uyu mugambi mubisha nk'uko dufite ivuriro hano ryitwa baho neza twaje mu gitondo duhawe amakuru y'uko bahapfumuye bakatwiba natwe rero twahageze dusanga n'ibyo koko ariko dusanga hari n'abaturanyi bandi duturanye nabo bibye so twebwe batwibye mashine laptop dufite imashine zisuzuma imashine zisuzuma imitsi imashine ni nyinshi kuko hari imashini zigera muri enye kandi buri mashini yose ifite akazi kayo abayobozi icyo bwagakoze hari abantu baba bahari b'insoresore batagira akazi badafite adresi abo bantu bose bagomba kubashaka kuko abajura nimwo bava bamwe mu baturage ntibatinya kuvuga ko abibye baba bazwi cyangwa se ubu bujura bukaba bwihishwe inyuma n'abagambanyi ubuyobozi rero icyo bukwiye gukora ni ukongera irondo kuko nta mutekano dufite bigaragara nta mutekano kubona umujura yaza agacukura inzu imwe akigeramo imbere agacukura iyindi nta uramufata none agasohora ibyo bintu byose akabitwara nta n'umwe umubonye kandi ari no ku muhanda bivuze ko nta mutekano dufite turi kwibaza muri aka kanya irondo ryari ririye abajura basigaye biba bagafatana n'abanyerondo n'abaturanyi buriya n'abanyarwanda n'abaturanyi nabo sinkeka ko nta ruhare bafitemo hari igihe uba ubana n'umuntu akaba yanaca inyuma akakwiba cyangwa akakugambanira abanyerondo kugira ngo batwibe twese inzu z'ubucuruzi zigera kuri zingahe batwibe nta n'umwe uragaragara turi no ku muhanda gusa umva hatarimo ikibazo ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Karembure Nizeyimana Emmanuel nawe yashimangiye iby'aya makuru ariko avuga ko harimo gukorwa iperereza ngo kuko mu busanzwe nta kibazo cy'umutekano muke wari usanzwe ugaragara muri aka gace aya makuru twayamenye ariko ntabwo ari amaduka atatu ahubwo ni umuntu nanjye nishe bambwira ko ngo yari afitemo ngo ibikoresho ngo asanga babitwaye ariko ijyanye n'umutekano umutekano wo urahari urizewe wo nta kibazo rwose imiryango yibwe ni ingahe aje kuvugana na nyiramazu atarabibwa mbwira yuko aho binjiye ngo binjiriye n'ahandi kuko izo nzu zifatanye ngo ahandi hakorerwagamo ubucuruzi bwa resitora
nabo ahubwo bakeka ko abantu bakora ubwo bucuruzi bwa restora aribo baba wenda bagize babigize mu ruhare irimo gukorwa nuko inzego zibishinzwe polisi ribu zatangiye kubiperereza ku bantu baba bakekwa kuko bavugaga yuko abantu begeranye bashobora kuba aribo baba bagambaniye ibyo bintu byabo ubwo rero barimo barakurikiranwa bakeka Hara baba bamaze gutabwa muri yombi bakeko kugira uruhare muri ubwo bujura. Bo nta bari batabwa muri yombi ariko haraba amazina yabo yatanzwe bari bukurikirana ngo nzego z'umutekano zifite uburyo zirukurikirana. Ubwo twakubukaga muri aka gace ingano y'ibyibwe ndetse n'agaciro kabyo byari bitaramenyekana. Kuko hari hakirimo gukusanywa makuru yabibwe ndetse n'ibikoresho bavuga byari byasahu. Ikibazo cy'umutekano muke ntago cyumvikanye muri aka kare ka Kicukiro gusa aho abaturage basaba ko hakagombye gukazwa ingamba z'umutekano mu rwego rwo guhashya ibisambo bikomeje kugenda bikaza umurindi. BTN TV mu karere ka Kicukiro ho mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Aba ni bamwe mu babyeyi batuye mu mudugudu wa Kayigiro bari kugaruka ku mbogamizi baterwa no kuba nta mashuri y'inshuke bagira ibiretse no kuba bidindiza abana babo mu bigendanye n'ubumenyi nabo nk'ababyeyi bituma batabasha kwiteza imbere bitewe no kutabona aho basiga abana babo ngo bagane umurimo babohotse kandi bizeye abana babo bari urabona nk'umwana w'imyaka 5 yagakwiye kuba ivuga ngo ni umwana ukwiriye kuba yiga mu ishuri ry'inshuke aburi mwaka umwe ngo ndaje mu mashuri mu ishuri mu mwaka wa mbere noneho by'umwihariko nta mashuri y'inshuke dufite tukaba twavuga ngo natwe twa dukeneye amashuri y'inshuke bamwe batamashuri bakajya kurajya n'inka bakajya gushaka akazi mu migi hejuru yo kubura n'amashuri abegereye ikibazo cy'abana batagera ku ishuri ni ikibazo gikomeye cyane kuko abana bacu biga kure cyane kandi bakagenda bavunitse ugasanga ni ikintu mbese kitubangamiye muri rusange imbogamizi za mbere urabona iyo umwana yiza kiri mutoya agira fondasiyo yo kumenya ubwenge hakiri kare kandi iyo umwana agiye ku ishuri bituma ugira n'akarimo kukora ka hafi umwana yagiye ku irerero yagiye kwiga akamenya n'ubwenge hakiri kare nizo mbogamizi rero twaba dufite ibyifuzo bose bahuriraho ngo nuko bakorerwa ubuvugizi nabo bakabona ishuri y'incuke muri Kayigiro tukaba twifuza ko iryo shuri natwe twaribona abana bacu bakiga hafi natwe tukagira icyo twimarira nk'iterambere ryacu rikazamuka ubwo rero mwumva mwatugira ubuvugizi bakaduha agashuri kana sare hano haruguru Gahirire Miri umuyobozi w'uyu mudugudu nawamya ko aya mashuri ntayo bagira ariko ngo bakoze ubuvugizi ndetse hapimwa aho agomba kuzubakwa ariko na nubu ngo ntakirakorwa nta mashuri ibibura mwaka nabyo dufite kandi kugira ngo abana bacu batoya nkuri uramubona yakaba yatangira kwiga nabariya ariko noneho n'urugendo rw'abakuru tuva hano twigira Nyagasigati ni ibirometero hafi nka bitatu Nyabitekere ni ibirometero nka bine nta mashuri y'abana tugira pe ariko ibyo bibazo byose twabyeretse inzego zitwisumbuye yabo murenge urabizi twakabaye dufite icyizere yenda yuko abana bazafungura n'abandi batangira kujya kwiga ariko nta kirakorwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Tabagwe Emmanuel Bandura yizeza abaturage ko bashonje bahishiwe ibikorwa byo kubaka hapimwe biri hafi gutangira hari gahunda yo gupima ngira ngo ntago harashira n'amezi make menshi ngira ngo nibyo nari mbabwiye yuko uko tugenda tureba ikibazo aho kiri niko tugenda tubona gahunda nababwira ko uyu mwaka aho twapimye mu ngengo y'imari y'uyu mwaka w'iyi mihigo turi hafi gutangira vuba bafite amahirwe rero yuko aho twahageze nababwira ko tuzabyubaka muri iyi ngengo y'imari ubwo barabashonje bahishiwe yaba amashuri y'inshuke ndetse n'amarerero byose abatuye Kayigiro bavuga ko nta bihagaragara cyane ko no kugira ngo abiga mu mashuri abanza bagere ku ishuri bibasaba gukora urugendo ruri hagati y'ibirometero bitatu cyangwa bine ibi ngo bikaba binagira uruhare mu gutuma abana bamwe na bamwe bata amashuri bitewe ngo n'urugendo rurerure bakora ni inkuru y'umuyange Jean Baptiste mu ijwi rya Joseph Niyonzima BTN TV i Kigali Aba baturage biganjemo abagore ndetse n'abagabo bavuga ko batangiye gukora imirimo yiganjemo gusukura uyu muhanda mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka nyamara ngo bageze mu kwezi kwa cyenda batarahembwa n'amake ibi ngo byabagizeho ingaruka zirimo ubukene ngo ndetse n'abamwe abagore babo barabataye kubera gukeka ko aya mafaranga bayahembwa bakayajyana ahandi
noneho no kuvuga ngo twebwe akazi gatangiye twakumvikanye na ba bossi ko buri kwezi tuzaza duhembwa ariko amafaranga agasohokera kuri konti ya sa noneho kwezi kwa mbere kwararangiye dutegereza ko duhembwa turahe kwezi kwa kabiri kurangiye dutegereza ko duhembwa turahe kwa gatatu abakozi baba batangiye gucika intege baragenda maje kugenda na wamagara bossi bossi akambira ngo yanganisha abakozi ejo nzaga mbakoreshe nina bossi yaza kitambukira gucyo nta no kuganiriza n'abakozi ugeze igihe bose ameza atanu arangiye abakozi bamaje gucika intege namwe murabire uko dusigaye tungana ubu ngubu rero ni ukuvuga ngo abafite abana babuze ubwiga abafite abagore barahukanye kubera iyo mpamvu hari umuntu umugore yahukanye nkanye ubu ngubu kubera iyo mpamvu umugore yarahukanye ubuzima nyine iyo urebye uba ubona ari hatari nyine kuvuga ngo nk'uko nguko twebwe kujya bari karati kubera na kano kazi tuba turimo tutanahemba udafite urupange n'urugo rw'inzara ubukene mu muhanda turinganiza habaye nabi dukoramo amasuku kwa gatanu kuva mu kwa gatanu nakomeje nkora kugira mu kwa cyenda n'amezi atanu dukoze nta urabona urufaranga n'umwe kandi bakomeza batubwira ngo mukomeze twihangane ngo ukwezi ngo kwashira ngo hasigaye iminsi itatu tukabahemba hasigaye iminsi itanu tukabahemba gwete bakanya bakaduhamagara tukagaruka mu kazi tugakora we kugeza n'ubu nta urabona icyifuzo cyabo nuko bahembwa aya amafaranga bagatanga ubwisungane mu kwivuza bakikemurira ibibazo ndetse bagatangira no kugura ibikoresho abana bazajyana ku mashuri cyane ku itangira ry'amashuri ririmbanyije ko turifuza ko mwadukorera ubuvugizi umuntu waba duhagarariye bakaduhereza utwo dufaranga tukareba uburyo ki twishyura mituweli abana tukabasubiza mu ishuri n'abagore bagiye bagenda kuri iyo mpamvu bakumva ko twahembwe nyine amafaranga tutayajyanye hanze bakagira bite bakaza bagarukamo bifuza ko baduha amafaranga twakoreye tukayakoresha tukajyana abana ku ishuri bakabona ayo bajyana turi kwibaza amakayi byatuyobeye turifuza ubuvugizi kugira ngo baduhe udufaranga twakoreye BTN TV yagerageje kuvugana n'uyu Jean Pierre aba baturage bavuga ko ari bo bakoresha ari uhagarariye kampani ya Jio Home Service ariko ntibyakunda umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gikunda Mvura Hategeka Imana Claver avuga ko bari bagiranye ibiganiro n'iyi kampani ariko ngo bari bazi ko byakemutse gusa ngo bagiye gukomeza gukorera ubuvugizi abaturage bakora uyu muhanda twarabimenye dukorana n'abashinzwe kuba baboherereza amafaranga ko bisa rero ntaho byagiye bitinda ibibazo byabaye basabwa kubikemura ariko bikagenda bitinda bakatwizeza ko bari kubikoraho ariko kugeza uyu munsi bari tuzi ko birimo birangira ngo wenda twakongera tukabaza aho bigeze turaza kongera ubwo tubaza aho bigeze wumve uko bimeze ko abaturage nyine n'abacu menye uko tuza kugira ariko ni ukuvugana nyine n'abo bashinzwe kubafasha Akimandre Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.